Focus Entertainment hamwe na Madron Focus Pictures bishimiye kukugezaho umuturanyi Sirwe season ya kabiri. Kera kabaye Rufonsi nagarutse Kigali umukonyine nawe itawuni ya muryo uhanye. Nide kugura imisatsi mu itawuni ahangana n'abandi bakobwa bafite nka bakuru wewe. Gatogo na muganga mu myiteguro y'ubukwe ibibazo n'uruhuri kuri Gatogo indegete ya Jini mukozeho. Ese Rufonsi namenye ko Gatogo agiye gukora ubukwe bizagenda bite? Umuturanyi season ya kabiri irabagero kuri wa mbere tariki ya mbere z'ukwezi kwa gatatu 2021. Ikifuzo cyanyu nitegeko kuri twe, ubu muzajya mugezwa episode ebyiri buri cyumweru. Byose ni kuri YouTube channel ya Kalabton Kibonge. Okay, no, reka nkwereke, Brenda, niba utanyumva ukora icyo ushaka. Kandi kwikurikirana kuri Rizacu TV.com. Bwira mugenzi wawe ngo hahiye koko. Umuturanyi. Ega rero nongere mbasuhuze mwese mukurikiye TV 10 ndetse na 10 tonight. Nkuko musanzwe mumenyereye mwumvisha iriya njyana muhita mwumva ko twageze mu makuru ya sinema. Gusa nkuko mubibonye duhereye kuri trailer ya filime yitwa Umuturanyi, ni filime y'uruhererekane benshi bakunze muri mwebwe niba atari mwese. Uyu munsi rero ntago ndi njyenyine nkuko nayo bamenyereje, buri gihe mba nfite umuntu runaka ndi buze kuganiriza cyangwa se ari buze kubaganiriza. Uyu munsi ndi kumwe na Clapton Kibonge. Reka mbanze mu ikazi. Urakoze cyane Paul. Ikintu cyambe ndi buherewe. Izina ryawe. Izina ryawe nakekaga ko ariryo rivuga nabi, ariko naje gusanga ariryo rivuga neza. Abantu benshi bazi ko ari Clapton Kibonge. Nibyo cyangwa ni Kibonge? Byose nibyo, ariko Kibonge biri roko. Ni ukuvuga ntago birenga intara. Umuntu ashaka kwita Kibonge ni nako nitwa muri filime yitwa Seburikoko. Ariko Kibonge ni izina riri international. Umunyakenya yakumva Kibonge, umunyatanzania Kibonge, abagande Kibonge cyanini nyine ni izina riri international. Ariko Kibonge ni afite riri roko. Ni hafi mu ishyamba. So I prefer Kibonge kuruta Kibonge. Noneho reka duhite twinjira mu buzima bwa Kibonge, kubera wenda abantu benshi bakuzi kuri Clapton Kibonge, ariko ni ryo zina ryawe riri ofisiyele cyangwa hari andi mazina ari ofisiyele? Ya mazina nyakuri ni Mugisha Emmanuel. Mugisha Emmanuel. Noneho tubwire Mugisha Emmanuel ni muntu ki? Ni umusore w'umugabo wubatse, ufite umugore umwe n'umwana umwe, umugabo w'urubavu rutoya, umugabo bigora guceceka uvuga cyane, umugabo w'umukinnyi wa filime, stand up comedian, MC, umudirector, producer, nyiri company bita The Makers Entertainment izamura abakomedie ni byinshi. Yosefe kunumba. Yosefe ni byose ni bya Mugisha Emmanuel. Nyiri filime yitwa Umuturanyi. Umuturanyi. Nabyo mbyongereho. Kuri kwimana. Ngo utabyongeyeho Yosefe yabipfuye. Yabipfuye. Ntago mba nuzuye. Ubwo mba ndi wa muntu ugikorera abandi. Umaze kumenyekana cyane mu mafilime. Wenda mbere twari tukuzi cyane mu bintu by'urwenya. Ariko noneho hashize igihe kirekire cyane. Uzwi cyane mu mafilime. Ntago natinya kuvuga ko uri ku ruhembe mu ba star dufite hano mu Rwanda cyangwa se mu ba A-listers ba filime hano mu Rwanda. Noneho urugendo rwawe rwa filime rumeze rute? Urugendo navuga ngo ukurikije abandi nta ni urugendo rwanguye cyane urw'urwenya, kuko niho nahereye. Kugira ngo umenyekane byarangoye cyane, nk'abandi bose nagiye mbigarukaho mu biganiro nagiye nkora ahantu hatandukanye byari bigoye cyane. Ariko filime nkeka ko ugereranyije n'abandi bantu dufite ubungubu bazwi, ndi mu bantu batatwaye imyaka myinshi. Ni ukuvuga ngo hafi maze nk'imyaka itanu cyangwa itandatu muri iyi sinema, kuko nayinjiyemo 2015. Icyo gihe nakinnye muri filime imwe yacaga kuri iyi televiziyo ndiho. Ubu ndi mu rugo yitwaga Agacube. Agacube. Baba Shop. Ubwo abumva icyongereza ni Agacube. Bataza kugira ngo ni Agacube. Agacube. Yitwaga Agacube. Yari sitcom ya filime zibera ahantu hamwe. Niho nahereye.
hanyuma nyuma nkomeza urwenya mu gihe gitoya mpita ntangira gukina muri Seburikoko. So nahise rero amenyekana ko ntangiye kunyura kuri RBA ngenda nshyiramo n'ibihangano byanjye birimo indirimbo zafata telefoni murazizi zaki ubukomedi za manyanga bituma nzamuka muri acting nasubira na Seburikoko. Navuga ko ari rwo urugendo rwanjye rwahereye hano ndi na n'ubu ngubu niho ndi none ariko sindurangije hano nje kuvuga uko aho rugeze ariko natekereza muri film nakinye muri filime bwa mbere nkina muri filime yatambukaga kuri radio buriya ngo iyo usubiye aho watangiriye ugiye gutera imbere kurenzaho cyane ndende ndabyemera no uvuga ngo ubu ugisohoka muri iyi nzu ari bushye koko ara no rega tute twinjira kuri filime umuturanye ariyo kuri uyu munsi wenda igezweho cyane wenda muzu heruka niyo filime navuga irimo iravugwa cyane kurenza izindi umuturanye banzo yidusobanure utubwiye ni filime iteye gute igitekerezo cyayo cyaje gute ni igitekerezo cyaje muri guma mu rugo ya mbere ubwo kanyite guma mu rugo ya mbere kuko hajeho ya kabiri nk'intambara y'isi guma mu rugo ya mbere muri iyo guma mu rugo ndi mu rugo nashatse ikindi kintu nakora cyazangirira akamaro mu minsi iri imbere kwa kundi ubu uri mu rugo utamenyereye kuba mu rugo umenyereye kwirukanka ushakisha ugira gute ndavuga nti uyu mwanya reka mwifashishe muri ya profile nibagiye ko nandika mubishireho ndega dusubize inyuma muri guma mu rugo nibwo natangiye kuyandika nyandika ntekereje ku baturanyi banjye twabanaga icyo gihe nta wasohokaga wagiraga gute ariko ndavuga nti uziko umuturanyi wanjye ari umuntu ufite akamaro kugeza uyu munota ndamutse mvugije induru hari unteye cyangwa se hari umugore wanjye atwite ashaka kujya kubyara umuntu uri hafi yanjye niwe dushobora kuba twakomunika byihuse ariko ubu ntibigishobotse ko najya Gisenyi ntibigishobotse ko najya Umutara bituma ntekereza umuturanyi ni muntu ki nsanga ahantu hose umuntu atuye akeneye umuturanyi buryo iyo wibana ku giti cyawe hari ikintu ububura ariko umuturanyi ni umuntu ukomeye naho iyo yidereyo nto yavuye mpita nandika umuturanyi mfata umuntu waba utuye mu Mutara mfata umuntu utuye mu Bugoyi mu Igisenyi mfata umuntu utuye I Kigali umuntu uba muri showbiz ndagenda nk'umuhanzi mbishyira muri art nsanga wa muntu uvuga ikigoyi cyangwa se wa muntu uvuga igikonyine cyangwa se wa muntu uvuga iki cyaki nakita niba ari ikiniga niba ari ikiryogo nawe ni umuturanyi wacu kuko ahantu hose uri waba uri mu ishuri abo bantu baba muri kumwe aba rero ari abaturanyi bawe bituma nandika iyo filime nanabivuga icyo gihe yuko ariyo filime nzashyira hanze tuvuye muri guma mu rugo impamvu yabiteye nuko nari mbizi neza ko tuzasohoka ibitaramo byarahagaze ko nari maze iminsi integura ibitaramo barabizi zabigomba guhinduka n'ibindi ntangiye kubona ko isoko ryo gukora ibitaramo risa nkaho ripfuye kubera covid mpita nkora igitekerezo cya filime umuturanyi nshima n'imana yuko ni benshi bakoze ibitekerezo bikagenda bikazimira abantu banabimenye ko babitekereje ariko nshimira Imana ko igice cya mbere cya filime cyagenze neza noneho guma mu rugo kabiri nayo nyikoramo ikindi gitekerezo cyo gukora season ya kabiri y'umuturanyi akaba ariyo nzatangira kubagezaho guherejo ubwo mbere yuko wenda tugera kuri season 2 nari ngiye guhita ngaruka kuri expectation wari ufite cyangwa se ibyo ari wari uyitezeho ese wari uzi kizaba hit nkuko uyu munsi uri hit cyangwa warayikoze uravuga ati ibyanjye nk'umu artiste ndabikoze noneho reka ndebe ibikurikiraho umuntu wese uri muri iki kibuga ubwo barabuhorana cyane cyane ko ntago nari umu upcoming uvuga ngo kangerageze iyo uri upcoming ugazohora ikintu batakuzi kigaferinga nta ubimenye tujya tubona abastari benshi bavuga ngo proje tuzi niyo bahereyeho hari izindi baba barakoze tutamenye ahubwo iyo yatangiye yamenyekanye mbere tuyifata nk'ayo proje ya mbere ariko niba ari umuhanzi uririmba abafite indirimbo nka 40 zaje zigashya noneho iyo abonye gize Imana imwe igahitinga nk'ubu abantu benshi bazi ko arifata telefone yo nahereyeho ariko na mbere yuko ndangiza secondaire hari indirimbo nakoze muri studio ntawo zizi zarazimiye nanjye sinzi zahantu ziri kubera iki kubera ko proje ikumenyekanishije niyo
ufata nkaho ariyo yatumenyeka rero nange ubwoba nari mbufite nyisohora mfite ubwoba ikinatangira bwari yongereye kuko nari nzi ko abantu bashobora kwireba kuri ariya Clapton Kiboge umustar ubazi babonye mu zindi filime ariko siko byangendekeye byansabye kubaka ibyo nari mfite mu mutwe wanjye kubi transferinga ngo mbishyire muri kamera bihinguke kuri screen byahageze bigabanuka kubera experience bwari ubwa mbere nkoze filime yanjye ariko guhera kuri episode ya mbere kujya ku ya 10 bitandukanye no kuva ku ya 10 kugeza ku ya 20 nagiye nkora improvement no kuvuga ngo n'uyu munota ntago navuga ngo ibyo nge nifuza ndabibona okay yaramenyekaye ndabishimira imana ariko ibyo nifuza mu buryo bwa byo guhereza abantu uburyo mbishakamo uburyo ikozwemo uburyo iki everything ikintu cyose kijyanye na filime nziza ntago ndagera ku nzozi zanjye ndacyashaka kubaka ni umugisha kuba barayikunze igitangira ariko nababwira yuko ahirimo kujya noneho bazabona ibitandukanye n'ibyo babonye mbere gusa ni nziza irasekeje irimo abakomediye irimo abantu bakinya neza n'iki cyane cyane abakinyi pe ifite abakinyi beza ubwo reka icyo ahite ari cyo ngarukaho umuturanyi kugera uyu munsi niyo filime ifite character nyinshi zikunzwe muri filime ima bivuga ngo izindi filime turazireba ariko ugasanga turakuramo character imwe ebyiri akabarizo dukunda ugasanga nizo ziri ku entertaininga cyane so scene cyangwa se ugasanga n'impamvu izo scene turi kuzukunda nuko ziriho wa mostari dusanzwe tuzi noneho umuturanyi yazamuye abakinnyi benshi tutari dusanzwe tunabona ariko uyu munsi yakoze amazina akomeye noneho reka mpite nkubaza kuri character uburyo wagiye ugena ziriya character ese ni uburyo wicaye urapanga cyangwa umuntu wagenda kumuhereza character ukabona yikinnye neza mbese ni ibintu wapanze kugira ngo buri character iri mu muturanyi ibifite uburyo iri inike bitandukanye n'izindi karakteri cyangwa ni ibintu byabayeho par accident nawe biragutungura nari iyo utambaza gutyo ugitangira nuko usoje ari kuvuga ariko nari kukubwira ko byose biterwa n'imyandikire ariko nawe usoje ubigaragaza ko ari imyandikire wemeye ko ariko yanditse yego njyewe mbikora muri script kugira ngo umukinnyi ntihagire umukinnyi usumba undi kuko bose bari abahanga igisigaye ni ukubaha time nubwo ngo ufate umukinnyi nka Alfonsina cyangwa umukonyo cyangwa Clapton cyangwa n'undi wari wese kazungu n'abandi ukamuha ari umuhanga ariko ukamuha scene imwe ukazongera kumugarukaho nyuma ya episode enye niyo yaba ari umuhanga gute biragoye ko yagira rya zimera yafite nk'uyumuhaye umwanya iyo umukinnyi ari umuhanga ukamuha umwanya of course ashimisha abafana be rero ari aba bakinnyi bose bo mu muturanyi yo nandika ntago nta mu main kirahe kuko ngiye kureba umu main w'iyi filime yanjye ni Brenda niwe filime ishingiyeho niwe muturanyi niwe bose tugonga niho hantu duhurira twese urumva ariko umuntu wese bitewe n'ukuntu ateye nuvuga ngo ikintu cya mbere umwanditsi akora ni ukwandika umuntu ibifite ingana we ngende Barufonsina hafata amayide ajyanye nawe akaba ariyo nyimukinisha aya musebe akaba ariyo musebe niyo mpamvu ushobora kubwira umuntu buri muntu cyangwa uretse no kumubwira message nge mbona buri muntu afite abafana be arumbwira ati ngiyewe hatarimo musebe ebana mwamumbihije undi atumuko nyine mujye mu mwanya munini kandi Rufonsina mu mwanya munini ukabona abantu benshi abantu benshi babonye poster twari twakoze umunsi washize bahise bambaza ati azahazana n'umukonyine muri studio I'm very sure yuko abakinnyi bose bakinamo barakunzwe hari igihe banyishyuza kazungu hari igihe banyishyuza Brenda hari n'undi none nabazane n'abandi babiri bashyashya simbavuga muzababona gusa ikintu ngenderaho iyo nandika umuntu no ubwo niho nashaka ko wenda utubwira cyane mu buryo buri tactical kubera ko ubona ko amarore arimo ari specifique kuri script kurenza uko ari specifique ku bantu noneho wenda abantu bakaza guhura nayo neza mu buryo bwiza bivuga ngo script yanditse neza ahubwo noneho
wenda ndahita nguha urugero haraho aruvuze ko kuko hari amafilimi menshi tubona harimo abakinnyi benshi nkuko natangiye mbivuga ariko ugasanga umwe ni wuzwe wenyine muri filime sibyo akenshi abari na nyiri filime akenshi abari na nyiri filime yego sibyo noneho tuvuge ngo wenda Musebeyi asanzwe wenda ari kuriya yivugira si ntago mbizi neza ariko ni ko avuga umuko nyine ni kuriya yivugira no mu buzima busanzwe ariko noneho nitugera nko kuri Rufonsina turaza gusanga atari kuriya avuga mu buzima busanzwe bivuga ngo uretse Musebeyi ko Musebeyi ni umugande abandi siko bavuga umuko nyine abenshi nimo muzi ko nta ma interview yarakora n'iki byose ariko siko avuga umukonyine ni umujene ni umusore tungana twiganye kuva senior 1 kugeza senior 6 ntagarika vuga aranatandukanye noneho nuko n'ibyo avuga bitandukanye nuko nameze yego bazamubona muri season 2 nagerageje kumukura cyo kintu cy'ubusaza kuko ari mu town nyine nagerageje kumu bazamubona ako ndumva no muri trailer barabibonye yakuyemo ingofero mubonye ko ari umujene wamuhaye isura nshyashya namuhaye isura nshyashya ariko si ukumuhaye isura nshyashya ni ari kujyana na location ariho nasubira yazambara bya bote bye ni ariko bose nabahanga cyane cyane uri umukonyine umuhaye indi scene tari ubukonyine nababwiza ukuri nkanje nk'umuntu ubana n'abakinnyi n'abandi bakinnyi dukene nababihamye ni umwakteri uri ku rwego rwo hejuru uzi gukina kuko impamvu mutabibona nuko muzi ko ari kameze ariko ndenda kuzabereka cyangwa se rimwe muzabona filime yindi yagaragayemo atari umukonyine ari nk'umuntu usanzwe muzamuvuga ati no muzavuga ngo muti no ni ari talented cyane yanakoze course acting afite info zihagije ku bijyanye no gukina muzabireye nubwo akina ari umukonyine ariko arabiviva abikina nk'uko bigomba kuba bimeze Rufonsina nawe uriya mureba kuri aho umuturage niba hari umu aranyica none niba hari umusireye dufite ha ni umuntu uri uzi umusirimu ni umusirimu ni umuntu uzi umuntu ucanga mucuri sha maze igihe mbona none amafoto yiwe wa mujye muri amafoto yasanzwe muri televiziyo mujye muri ukuntu atwika muri nk'icyo twiyambaye cyangwa inkweto uzahita bumenya ko mwamwibeshyeho so abo bantu filime ni iki ni ukubahindura bakaba bo ushaka muri story kandi bigakunda njyewe mpamya ko iyo mbonye ukina neza nkanakumenya bitandukanye no kuntu ukina bimfasha kwa Musebeyi ko nari namumenye mbere yuko akina filime nahise menya uburyo umukinishamo bijyanye n'ukuntu nawe ateye azi kubyina urumva niba mbonye Kalifani nzi ko ari muri industry ya music no gukora ibintu biri related na music kugira ngo akore ibintu aviva so nicyo kimfasha kugira ngo filime ikundwe buri muntu akina role ye bijyanye n'uburyo abishoboyemo ndeka noneho tutarava kuri character mpite nkubaza ikibazo umaze kugera ama character menshi cyane muri mu muturanyi kandi yose amaze kugira amazina ari hejuru bivuga ngo hariho na possibility ko warutubwiye ko muri season 2 hazazamo izindi karakteri ebyiri nshyashya bivuga ngo wenda no muri season 3 birashoboka ko hari izindi zazamo noneho hagashobora kubaho nkavuga nise ntago hashobora kuzabaho noneho kubyigana kwa ya makarakteri ni ukuvuga ntago nabyita kubyigana ahubwo wa mu character ntago aba ari umumeyini wowe sinema urayumva wenda n'abandi batabizi habaho aba main aba supporter aba extras ibintu bitandukanye mu bantu ndi gukreya ubu ngubu nta aba main ndi gukreya ahubwo ni aba supporter ariko ushobora gusupportinga ugakina neza for example ndagiye kubabwira umusupport umwe umusore muzi nka Rusine yitwa Patrick ni umukinnyi mwiza ni umuntu cyane abantu benshi babona ko azi gukina ubu rero byaturitse navuga ngo bigiye guturika bigiye kugaragara ko azi gukina kuko nanjye njya muri Seburikoko ubwo mbese uhise utubwira ko ari muri season 2 ari muri Patrick arimo nabanga ririmo nari ngeze ngo nkumenesheje ibanga oya nta kibazo arimo oya season 2 ntago ari ibanga yabaye ari ibanga ntitwakora trailer ngo tuyishyire hanze agari ari ibanga gusa biba byiza iyo umuntu atunguwe ariko nanone nka Patrick asanzwe muri industry ni umu acteur mwiza azagaragara
ari mu rugo rw'ahantu Rufonsina azababa bivuze ngo ni ugiye gusupportinga Rufonsina muzi ikintu ngiye na Rufonsina akabaga turi kumwe ni Patrick bagiye kuba bari kumwe urumva rero ntago bashobora nuko ngo igihe uri gukinisha mu main umusupporta wabari hano bivuze ngo ntago wamusiga inyuma kazungu ni umucuruzi wicuruje kuri boutique ntago ari mu main ariko abantu baramukurikira bivuze ngo biranyohera ko yako nimfata umu main barajyana izo karaktere ebyiri uvuze ya Rusine ni ya Rufonsina bagiye guhurira hamwe misengira ubwo misengira ubwo nange ubwanje twabikoze mpari mvuga ngo ni ibintu twashutize bro ntago birambirwa bro ntago nzi nange kira kintu n'igisoko ukuntu kizagenda yego Rufonsina ukuntu mu muzi muri season 1 noneho ni gukuba kabiri y'ibyo yakoze kuko ngewe ukuntu nabibonye mbese nkuko ko twamaze no kuzeditinga zirahari n'iki byose mba numva nakwihutisha nkahita nshyiraho nk'eshanu cyari nyine mba numva ibintu nakoze atari ibintu byo kubika icyumweru ngo nyitegereze kugira ngo bigere oya actually nuvuga ngo wowe ufite ifemba ryinshi kurenza abafana kandi icyo kintu nicyo ubundi ninge muntu ukora ibintu nkumva ntago bindyoheye abandi bakavuka bati byarenze ariko nge nkumva hari ikindi kintu nakongeramo ariko kubijyanye na season 2 cyane cyane aho hantu harimo za ba Patrick nange na muganga dufite story ryoshye cyane but ntuza Brenda na Karifani Asna hari story ryoshye cyane bagiye kubona filme iryoshye hari icyo bita spin-off muri cinema bivuga ngo iyo ubwo impamvu nari nakubajije ku makarakteri menshi iyo amakarakteri amaze kuba menshi hari igihe bavuga bati aya makarakteri iri zina ririmo rirasumbira ingiri kandi yose turi kuyashaka bagakora icyo bita spin-off bakavuga noneho reka dufate aya mazina abiri tuyakorere proje yayo kwayo sibyo wenda twagiye tubona nka za Fast and Furious ubu ngubu hariho iyitwa Hobbs and Shaw ni karakteri zavuye muri Fast and Furious n'ubundi twagiye tubona amafilme y'amaseri akora noneho filme ziri feature movie ziri feature kugira ngo afate amakarakteri amwe aba yakuyemo areke andi yongere amere indabo yeri indabo ya yandi aba yakuyemo aba yashyize noneho nari ngiye kubaza nti nk'uyu munsi Rufonsina ni amaze kugira izina rigari cyane mu muturanyi ese ntago wenda bishoboka ko ubwo ni ikibazo ndi kubaza muri future y'umuturanyi kuko ntago tuzi ngo izarangira ryari birashoboka ko dushobora kuzabona nka spin-off mu muturanyi tukajya kubona twabona wenda nka Rufonsine noneho bitewe nuko nabibonye ubu ngubu hagiye kuzamo beef hagati yiwe nawe so ntago bishoboka ko dushobora kubona wenda nka spin-off ku buryo tuvuga ati wenda tugiye kugira ngo tubererekere Kibonge na n'umuturanyi urukundo cyangwa se ubu ngubu noneho arimo arakundana n'umuganga kugira ngo tubabererekere urukundo rwabo rwera imbuto cyangwa se tushaka ukundi kuntu tubigenza kandi nanone Rufonsina tutamukuye mu ishusho tugiye kumukorera indi filime ye n'ubundi yitwa Rufonsina okay icyo kintu umbajije ndakijyanirana na n'ikintu twaganiragaho kare tutatangiye kino kiganiro ntabwo nge nkora filime kugira ngo mbarye iminota kugira ngo mbone views nge nkora filime kubera ko nyikunda ni passion sibyo nkora ibintu byiza mbishaka nshobora no nkoresha amafaranga atari kuvuga ngo ndi kugura ikintu runaka mbikora kugira ngo abantu baryoherwe sibyo ntabwo rero nafata kureba filime ahantu igeze aho kugira ngo nkomeze kuyongeramo uburyohe ngo mfate ngo nkine muturanye A na B na C cyangwa se impamvu nabikora kwanza icya mbere mujye mubona filime zigira abantu zirangaje imbere aba main babandi wa wundi kizigenza ariko kizigenza ashobora kugira impamvu ashobora kuva muri proje kandi proje ari proje ndende ashobora kujya hanze kujya kwiga gukomeza amashuri ashobora kuva muri proje ashobora kugira izina akabona uramuhemba make akajya mu yindi kuko kontra mwagiranye wenda yarangiye ibyo byose ubitekerejeho nka producer rero ngikonkora uko nkora amafilimi
nkoramo filime impamvu nanubaka aba character nuko abo ba character bose umwe yavuyemo adahagarika proje cyo nicyo cyambere niyo nyungu ya mbere ikindi abo ba character yubahurije hamwe ubona nanone audience itandukanye umu character umwe agira audience ye uwa kabiri akaza nabe uwa gatatu na wakaza nabe wabateranya bakabona ukabona ya audience washakaga yose kuko kugeza ubu ngubu hari umuntu uvuga ikigogwe cyangwa se ikigoyi utari kuzandeba nkina nka Clapton ariko kwa kwa yakurikiye Alfonsina ahise nandeberaho kuko ntago ari bukate agace ka Alfonsina ngo nanze akakibonga agashyire hirya yego hari uwa uturukire avuga atari kusema ise noneho tubonye filimi iri mu wacu umukonyine agahita abona Kalifani uri kuririmba indirimbo ziri modern icyo gihe ni ukuvuga ngo ubonye za audience zitandukanye icyo kintu mba mvuga ariko umwe avuyemo proje gakomeza ariko binabayeho is fine ntago filime ari ikintu kibaho umuntu umwanditse ikintu akora mujya mubona filime cyane cyane zo mu Rwanda zo hanze sinzi kuba byagenze kusimba nahageze mujya mubona ngo umuntu yagiye hanze undi ngo yapfuye kubera iki se nuko baba batunguwe n'impamvu itari muri proje bagahitamo kugira gute kumucinja rero hagize n'undi uteza ikibazo muri filime aho kugira ngo njye gukora iya kabiri haba hari uburyo runaka haba hari ubundi buryo ubikoramo audience ntigire gute nimenye icyabaye igakomeza yasa ugakomeza wa murongo wawe kandi ugakomeza ya filime ariko ntago nshaka ntago bazagaragara mu zindi filime kuko ni abakteri bigenga kuba baramenyekanye muri proje yanjye is fine nanjye namenyekanye muri proje y'abandi ntago bangenzura ngo kukina koze yanjye ni nayo mpamvu nabo nibamenyekana bazakoresha iryo zina mu gukora ibyabo cyo dukire no kubaka industry nabo bagakora filime zabo zikamenyekana icyo gihe industry kazamuka iyi zamutse ikivamo nacyo kirazamuka cyazamuka nanjye nkaryaho cyane noneho abafana bari baza bati Paru azajya mu muturanyi ryari abafana rero ba Paru mubona shoboye murabona mudakeneye umusore wirabura kurenza musebe turashaka ubwo birasaba ko dushaka nk'umwana Paru watuma bamufunga umusikorere tukigisha abantu yuko guhohotera abana Paru niyo wabikora nirabura urabona ko ari umunyabyaha ari sisi ndumukriyeta sene ndayikoze ubwo mwumvise sene ya Paru sene nabo ari ndende cyane waza muri episode imwe naza muri episode imwe wenda twakumva episode imwe yo kugerageza kandi ushaka ugashukashuka n'indi yo kugufata none se usanze nze gufata ngo ngufu ntiwanzubira shamu So noneho reka tugaruke kuri akamaro umuturanyi maze kugirira abantu bayikora filime umuturanyi aha abari guhamagara abakinyi cyangwa team akaba ari ibivuga bo ubwo kubera ko ari weho cyane ariko nange yarakangiriye ubwo turaguheraho nubundi turaguheraho uko kubera ko ari we turi kumwe noneho utubwire wenda nabandi mukorana kuko mukorana n'abantu benshi irya ni ikipe y'abantu benshi utubwire utuwenda hari ubuzima runaka bwahindutse cyangwa se bushobora no kuba butarahinduka ariko ubona buri mu nzira runaka nziza yo guhinduka iyo maze kuva mu gutekereza kuri umukinnyi ukinjira mu producer aba hajemo ikintu kimeze gutya cy'amafaranga iyo wakigiyemo rero utangiye gutekereza aho gucuruza ayo gushora ukwishyura abandi wakinishije nabo kumenya ibikenewe kureba uko handi bikorwa kumanaginga igihe kumenya igihe udereveringira ni ukuvuga ngo umuturanyi muri make wanyigishije watumye ntera indi ntambwe yo kuva kuri art yo kuba umuacteur yo kuba umunyarwenya ingira umuproducer no no kuvuga ngo yatumye utera intambwe uva kuba umuartiste ugiye guhamagara abaproducer businessman for now uri umunyamakuru twemera mu bintu bya sinema
bakubwiye ministere guhamagaye cyangwa umukiri uturutse Hollywood abwira ati mpamagarira aba producer mu Rwanda unyibagiwe ngo nyine naba nta ndahari ubwo none se ko kwa mayese nani se nimwe wa mayese nimwe muri episode ubwo nawe uzaza producing se nimwe kuba producer rero ni ikintu gikomeye cyane kikuvana ahantu kigukura muri group imwe ya WhatsApp kikakujyana mu yindi group irimo abantu benshi irimo aba producer ubwo naribuze kugaruka wenda kuri icyo kintu ndi kukubaza gukina ukora n'indi mirimo ntago ari ibintu byoroshye tugenda tubona wenda abantu benshi babikora yewe ni refera cyane kuri Jackie Chan kuko ari mu bantu bakora imirimo myinshi cyane kuri tele so nagerageje umunsi umwe ku directinga na acting andi gukora n'indi mirimo kuri tele ariko nkubwije ukuri ko si ntago nifuza kuzongera no kubirota no munzozi bibaho sibyo nuvuga ngo byibura umurimo umwe cyangwa ibiri nayo idafite ahiri buze guhurira sibyo haba wenda ndi bosinza ariko ibiri itafite ahantu iri buze guhurira ku directinga unactinga ari nawe mugena bikorwa ubihuza gute ibintu bigoye ariko byose biterwa n'icyo nakwita ro budget dukora projet zisaba amafaranga menshi kandi ntayo ugasanga bizikeneye team nini kandi team ufite nange ntago ari ntoya ariko mfite ibindi bintu nkafi nka bitatu nkora muri filime kandi ndimo gukina ndakina nda directinga ndanandika okay dukuremo muri ibyo ngibyo duhitemo kimwe ko byose simbikorere cyarimwe ariko ku directinga umunsi ndi bukineho biragoye cyane ubwo rugero niba ndyamye ndi mu bitaro urumva nyine ndumva ndi bukira nko mu kanya kati ukuvuga ngo ugomba kati ntago nyivuga ngo kati ntago ngomba kwivuga navuye muri character kugira ngo baza muri editing iyo kugira ngo umu director bisaba kubuzi ku editing ubwo turajyana neza icyo kintu kuko ni umenye ahantu se nirangirira uvuga ngo cya kintu niba ari ku directing mvuga kati ndayivuga muri ya character na kinaga kati none umvuge tukina indi scene kuko ni mvuga ngo mane yange kati nirwa ngo uweditinga niba ari ahantu nashaka kugarukira azasanga nabaye undi muntu utari wa undi wakinaga biravuna rero kubera ko ushobora no kugira uburakari kandi uri gukina uburi mu yindi si kureba ibintu byose ko bigenda neza ese framing imeze gute kamera iri gufata iki umuntu arashakuje inyuma iriya abavugiyemo murimo murakina wacecetse ariko icyo gihe ubivuga biragusakonya gusubira muri ya mudu iri romantike ubwo ukurura iyo karakita cy'ubu romantike ni iki n'umuntu umaze gutongana nawe ukumva birakugoye rero navuga ngo biragoye bro biragoye cyane ubwo impamvu twatangiye tuvuga ko uri mu bantu bari ku ruhembe rw'uru ruganda rwa sinema ubwo ni muri acting wenda no mu zindi aspects zirimo yabo ubwo producing warangije kwinjiramo directing uyirimo ubwo impamvu narindi gukubaza icyo kibazo nagira ngo wenda n'undi muntu wese urebera kuri Clapton avuga ati hari nshobora kuba nabibasha kuko marigire yuko hari mobije ntoya hari ababyitwaza ko bari gukora low budget none bagakora ibintu biri hasi cyane biri munsi y'umurongo mu byo twakwita munsi y'umurongo sibyo so none nkavuga ntariko niba Clapton nabikora akabibasha biragoye yego ariko birashoboka ko byashoboka sibyo none ahubwo gye nkavuga nti reka none ubahe nka inspiration kuko nkuko bivuze ntago byoroshye umu director abari buze kureba reaction za buri muntu nu directinga urimo uranakina reaction zawe nturi kuzireba
so biraza kugora ko rimwe na rimwe u delivering reaction ya ya character wihaye kandi urimo na directing so noneho gira wenda nka aba young directors bari hari aba abandi ba directors wenda batoya bari kuzamuka bashaka kuvuga bati natwe dufite budget ntoya dushaka ibintu byacu kubyikorera ntago dufite amafaranga yo kwishyura abantu ariko ikibazo ntago tuzi ngo tuzaje tubihuza gute ninjya kwa acting na directing ibyo bintu bibaho nzaje mbikora gute ndagira ngo utange nka inspiration kuri abo bantu kintu navuga cyo icyambere kore ibintu byiza apana wihereza abantu igihe bahe ibintu byiza reka gushutinga filme yango ni feature film ngo ni isaha ni minota 30 ngo ipfa kuba yageze oya shooting ibintu byiza take your time niba ubona scene yawe ifite ikibazo emera kuyimaraho umwanya ariko iyo scene igende neza nubwo watanga ngufi kugiye wari wagenye ariko ukaba wakoze ya scene uko bishaka uko yanditse yite umwanditsi yanditse ku mwanditsi ni udutegeka uko umwanditsi yategetse niko iyo scene igomba kugenda ikindi kontrola amaranga mutima yawe kuri tele gerageza gukontrola gerageza ko kuba mu director nabyita nk'ikira irinde nyine wirinde kurakazwa n'icyari cyo cyose sibyo umuntu nta niba umuntu yakere manje nkubwo ngo uguri kuvuga nk'ibyo ngibyo umuntu ashobora gukererwa ariko niba ukererewe ari nawe twari dutegeje twicaye iminota 30 iyuje ntabwo ushaka kugutonganya kuko ngo keneho sene ukihagenda ahubwa ngo ambara akambara costume akinana agakina sene nkuko yagombaga kuyikina nimugoroba tugiye gutanga mumubwira ngo ntugakererwe kuko ukura abandi muri mudu bagakina bataka batari batishimye kwa kuko iyo babaye ntago ushobora gutanga ikintu runaka so uburyo uvugana n'umuntu umukinyi ntuza nange Kennedy akituyobora muri Seburikoko iyo wabaga wavuye ari kuno wita telefone wenda ringa akakubwira alo ni Captain yego cyakira kaki cya miliyoni 2 giciyemo none tubonane gute umva se nkubwire nayo ndimo gukina ni sawa sawa ubwo icyo gihe iyo ngarutse ntago mba ntekereza script miliyoni 2 ziba ziri ariko Kennedy yabaga yakubonye ngira ngo baramuzi papa wa Rutura mu modereta yahitaga bibona yuko ibintu urimo gukina ibitekerezo byawe uri kuri telefone uvuyeho nayo mpamva atari byiza gukina ufite telefone kuko aba uwo muntu abatumye uva muri karakta abantu bakeneye icyo gihe niyo yaba uri bumare iminota 30 kugira ngo garuke arayitegereza ariko umuhe ikintu ashaka nibyo rero mbwira n'abandi bayobora filime cyangwa se n'abakinnyi iyi message irareba n'abakinnyi niba urimo gukina niba ushaka ko abantu bavuga ko wakinnye neza irengagiza ibindi bintu ube umuntu bashaka nurangiza nuruhuka ufate telefone yawe ucommunicating n'abantu ariko wirinde kuvanga none hari n'ukubwira ngumva ngo n'umuntu ngo ari kumbaza ahantu asize agafunguzo nyine ukabona nawe yacanganya icyungo action none se ariyo twategeye nyine nawe kubera iki umwanya yawuhaye information ziri hanze ya frame ntabwo ari byiza rero nako kantu ako kantu konyine kagufasha ibindi byinshi so novuga ngo kuba focus kuba focus ikintu uri gukora niba ari script wahawe uri umukinnyi ube focus niba uri umu director ube ufite iyo vision y'igihangano baguhaye niba ubwo turajya wenda no kuri team technique aba DOP tugiye kuba camera operators niki aba cinematographer nuvuga ngo umuntu wese aba ari focus ku kintu runaka agiye gukora kiwe agiye gukora so hari nabandi njye mbona umunsi bajya banange babimbwira ngo ndagushaka ngo narakubuze ngo nagusanga n'ahantu uri barabizi nta muntu njya nemerera kubera iki icyanjyanye ntago nuza kundeba sinzi kikuzanye ushobora kuza uje kundeba unyiguzaho amafaranga ushobora kuza kundeba uje kumbwira inkuru y'umuntu wangambaniye ushobora kuza kundeba umbwira ngo paru yavuze mu kiganiro yuko filime yawe idashoboye icyo gihe ntago mba nkikinye yego
iyo niyo mpamvu rero dagomba kunsanga mu gihe kuri set gende mu kazi umvugisha nyuma y'akazi saa 12 ni mugoroba nibuze ko nakinye saa 12 ni mugoroba kampamagara icyo gihe mba ndi umuntu sa mba ndi mugisha Emmanuel ariko kuri set mba ndi gatogo na bindi bintu wazumbyire no noho reka icyo gise gishyira wenda ku kibazo nashaka kubaza cy'uburyo ukorana n'abakini ninde ubwo nshaka nko kukumenesha amabanga yo y'umuturanye ninde muntu ukugora cyane kuri seti y'umuturanye ni Brenda akugora terere akugora ati niwe ukunda gukererwa aracyerera noneho tugira ibintu ikintu gikunze gukereza ibintu cyane kuri tere wenda nkawe urumu director urumu producer nyine urumu filmmaker urabizi uburyo time kuri tele iba ari ikintu twubaha cyane nicyo kirumva niba wateganyaga gushooting izuba rivari kakurenga nabi babipfuye so ariko ikintu niyo abantu bose baziri gihe ikintu gikunze kubaho nokwibagirwa imirongo ugasanga umukinnyi wagiye imirongo kandi mukeneye kuba flawless kugira ngo nyine mukoreshe cyagihe uburyo mwakigenye none ninde kuri set y'umuturanye ukunze kwibagirwa imirongo cyane nawe murakaze kubijyanye no gukina bose ni abahanga ubwo ikindi kibazo nshaka kumenesha ibanga ko mwese ku bantu ubwo ndahagiye kwiyongeraho na Rusine noneho sinzi ukuntu muzabitwara abantu bose bari kuri set y'umuturanye muri abanyadukoryo muri abanyarwenya mufite ukuntu musetsa n'ibiki byose ninde muntu usetsa abantu cyane kuri tele cyangwa tele yanyu bimeze gute ubanze umbwire wenda niba hari umuntu ukunze kuba afite urwenya rwa cyane ubundi umbwire na ambiance biri kuri set yawe kuko ndumva nshaka no kuzabasura umunsi umwe nkareba umuntu dusetsa ni Musebeye Musebeye Ndi ngo sha nzagukubita ikinyavu. Eh ikinyavu. Ayo ngo niba ari ngo sha ngo niba nzagukubita ikinyavu ngo. Mbere gacucukiro. We ibi nabavuga ibyo bibi bitandukanye. Eh nakana ni ubuse kaciye ma footage kaba karimo inyiki. Ariko Musebeye niwe muntu wa mbere. Kabisa udushimisha kuri tele. Usetsa. Ni Musebeye ni nawe wa mbere uhagera mbere. Ku bintu bijyanye na timing. Musebeye niwe muntu wubahiriza igihe nkoranye nawe ni babiri mu bantu twakoranye kuva ntangiye industry abantu babiri Musebeye na 5K Etienne abamuzi b'umunyarwenya ku bintu bijyanye no kubahiriza igihe nibo ba mbere actually nari abatubahiriza igihe ubwo ni Brenda na Etienne na I mean na Japhet na Japhet Japhet nawe buri gihe agenda yambara aba umuntu ukujya mu modoka yambara ishati none Clapton Kibonge uretse umuturanye ni ihe filime yindi areba hano mu Rwanda izo mu Rwanda ko ndireba zose nge ndazireba ndeba yitwa inzozi nkareba impanga nkareba City Made kuri televiziyo y'u Rwanda sebe ko kahubwo niyo ntareba ya kompanyi irimo nyine ibyo mbe ndimo sinjya mbireba kenshi nkareba indi filime ndeba ni iyihugo Papa Sava bamenya nayo njya nyireba ariko yo ntago nzi story kwakundure ubuzi filime yose nyireba ngenda mpikingamo bitewe n'umwanya ariko kubera ko bamenya we ntago ari active cyane kuri social media like umuntu uku drivinga kuri nuzo nk'abapapa cyangwa kuri stati ugafollowinga link ba Diane n'iki ugafollowinga link kwisohotse ukabayireba abamenya ni umuntu udakoresha WhatsApp cyane na nuzo ariko ndayireba ndeha agafilimu abantu bataze ndebara nako tukavuge bakarebe filime neza filime yitwa The Secret urayizi The Secret ndayizi ako nako ndayireba ngo ndayireba
uzayicishamo amaso nayo abantu bamaze kuyikunda rero. Yeah. Irasa neza, ifite amajwi yasa neza, ifite abakinnyi basa neza. Casting yayo ubona ko ari sawa. Shaka kubona rebyo nka episode. Nka episode. Secret ndayizi. Yeah. No, nyemerera wenda mbere yuko dusoza. Twinjire mu buzima buri deep kwa Emmanuel. Uyu munsi urumu cineaste unakomeye ariko uyu numugabo ufite umugore n'umwana. Noneho tubwire iyo umustar atashye mu rugo kuntu biba bimeze. Iyo Clapton ageze mu rugo akabaye Emmanuel kuntu biba bimeze. Atanka Emmanuel. Apana ibintu bya Emmanuel bya Clapton atanka Emmanuel. Wow, undi rwimbi. Wow, undi udafite n'abantu babiri bamuzi. Yego. Iyo ngeze mu rugo muri iyi minsi nta kindi kintu nkora uretse kuba ndi kumwe n'umwana wanjye. Akenshi umuntu atahananiwe yiriwe mu bintu by'amastress, ashakisha amafaranga, ashakisha audience, ibintu byinshi. Ariko iyo ngeze mu rugo nkuramo imyenda, nicyo kintu cya mbere. Mbese ndabanza nkikuraho ikintu cyose numva kimvuna, ingofero hariya cyaye akaraba. Iyo maze gukaraba ni gahunda yanjye n'umwana, ntandukana n'umwana ngiye ku meza nkavaho. Kereka iyo hari match kuko nkunda umupira, ariko iyo idahari umwana wanjye areba anyaka telefone, akarebamo ibitente, indirimbo zirimo tukazibyina, nshobora kumara nk'amasaha nk'ane twibyinira nta kindi, kuko ntagakunda ko nicara yapfa kuba yambonye gusa. Nuko mfata akaboko tukabyina tukabyina, no mu rugo bamaze kubimenyera ko ntahanje kubyina nta kindi. Ni umwanya munini ngumarana n'umwana wanjye, kubera ko mbananiwe saa yine akenshi mba nagiye mu buriri ko mba ndi buzinduke njya kuri tele. Ese madamu wa Emmanuel ni umufana we cyangwa? Yego, abakurikiye mu mbuga nkoranyambaga ze ni nawe utwika muri iyi minsi ari gutwika. Aramfana cyane, ntabwo yabivuga, naramuvumbuye. Ariko mbona ko aranshyigikira. Icyo mbona ni uko anshyigikira, kandi ntabwo ashyigikira umuntu utagufana. Ashyigikira ibikorwa byanjye, ubona ari proud yabyo. Afata screen akashyiraho filime yanjye akayireba, yivanga mu byo nkora. Usange ngo ni wa mudamu umbwira ngo wabyihoreye se ko n'ubundi? Oya, ampereza umwanya uhagije. Iyo ndi kwandika ntashobora gufata icyumba nkajya mu cyumba nkikingirana nkakora. Akavuga ati mwigizeyo ibintu bisakuza, mutamuvundira cyangwa se mutamukubaganira. Urumva ko aranyumva ko abizi ibyo nkora, arabisobanukiwe, ama umwanya uhagije kugira ngo nange wondiwe mbewe. Aramfasha cyane. Uyu munsi Freri na Bahavu uretse kuba byari official n'ubundi ko ari umugore n'umugabo, ariko noneho umunsi w'ejo bagiye no mu rusengero, n'uvuga ngo ubu bintu byose biruzuye, impapuro zose barazifite. Noneho bo ni abantu basanzwe bakorana, uretse kuba ari umugore n'umugabo, ni n'abantu basanzwe bakorana kuri tele. Noneho ese ni hari impact bitanga kuba umuntu ashobora kuba yakorana n'umufasha we, cyangwa hari icyo byangiza kuba wakorana n'umufasha wawe kuri wowe nawe w'umugabo ubwo bagusanze muri iyo kategori y'umugabo? Ntacyo byangiza. Ntacyo ni byiza cyane, gusa biterwa na passion na style, passion y'uwo muntu afite. Madamu wanjye abaye ari byo bintu ashaka, nta mpamvu yabikora. Ariko abaye ashaka kuba undi muntu urabimurinda. N'ubundi ntibimubuza kumenyekana ko yakuba mushatse, ariko kuba namukinisha nka filime nayimukinisha ahubwo abimbwiye ati sheri ko n'ubundi nta kintu ndimo gukora, dukore filime. Ariko mu gihe afite izindi nshingano akora y'ibindi bintu, ntekereza ko n'umwana wanjye nuko. N'umwana wanjye namenye ubwenge akambwira ati nshaka gukina filime, nzamushyiraho agacana. Urebye aho uruganda rwa sinema rugeze uyu munsi, nkeka ko warwinjiyemo wenda rukidigadiga cyane kurenzaho. Ariko urebye aho kuva watangira kugera uyu munsi, urebye aho rumaze kugera, ni iki ubona rumaze guteraho imbere, cyangwa se rwateye imbere, rwasubiye inyuma? Noneho ni iyihe nama watanga kuba ruri muri uru ruganda rwa sinema?
aruragenda rutera imbere nk'izindi sectors zose tubona yaba muziki yaba iki buri ya filime ni ikintu gikomeye cyane kizamura umuntu fame ya filime ni nziza cyane kuko yo ntishira impamvu mbivuze nuko muza abanyamuziki benshi bagiye bazimira kubera iki ni ukubera ko abakinnyi ba filime nabo ubwa n'abaririmbyi bajya bayivuga rega ngo shine like a movie star nuko bizi ko turashimye nta tuvuga urugero nka my brother Kayumba Vianney uwabizi ko ari umu acteur mu Rwanda batamuzi ni Manzi none aha ngaho umutwaye tugende n'amaguru hano is a star ariko projet iheruka kujya hanze ni iyihe ntagari ya hafi ariko umuturage yamubonye cyangwa se umukunzi wa filime yamubonye ahita yibuka Manzi urimo urabyumva rero izina rya filime ntirizima navuga ngo filime aho igeze aha ngaha abantu dufite bayikinyemo twubaha cyane ba Kalisa Ernest n'abarigendi ngiye mbafata nubwo dukorana gutya ariko n'abantu nubaha nk'abarigendi kuko nanjye narabarebye ku masikuri n'indi mutoya n'abantu baba bakwiye icyubahiro ko nibo baduharuriye inzira ubu none aha ngaha ntagomba nkora ibi ngibi iyo ntanyura mu ishuri bita Seburikoko kuko nta rindi shuri nize nakoze amakosi y'abandi kwihugura njye muri production niga editing niga gukamera niga kugira ngo ibyo nkora nkuko waba uzi kuririmba ukiga gitari kugira ngo ibyo nkora ngireho wide knowledge ariko kubona naraciye muri Seburikoko tere yaranyigishije ibintu byinshi narebye uko bayobora narebye uko bakina narebye uko bategura shooting narebye n'izi ibintu byinshi rero ntekereza ko abo bantu batubanjirije baharuye inzira nini ubu none aha ngaha ndi gukoresha nanjye cyangwa ndimo kuyobora ndi ndimo no gukorana nabo production nabo hari ikindi kintu bazabiba mu bandi gutyo usange industry iragenda ikura ubu none aha ngaha hari filime ya Diane iri guca ibintu hari ya Clapton hari ya Garasiye hari ya Bamenya aya Bamenya buryo yitwa gute Ramadhan Ramadhan izina rya projet ryara muri urumva ukuvuga ngo ejo hazaba hari abandi ejo hazaba hari iki mu kiganiro cy'umwaka utazi ibintu zaba urimo kuvuga twakiriye hano producer Alfonsina producer Alfonsina na Charles wakinnye ari umukonyi n'igihe mwari mumenye mu myaka yashize za umuturanyi turi kumwe na Patrick nawe nyiri uruganda rukora filime muzi n'ibyo biganiro bizaba bihari kuko ejo bundi hari ibiganiro bya my boss Neri nyiri zacu nyiri Seburikoko nyiri City Media ejo nakinnye muri projet ye ndi mutoya ubu ngubu filime yanjye nanjye yanguriye filime zacu kuri zacu na producer urimo urabyumva ukuntu umuntu akura rero ni ukuvuga ngo uko niba njye ndimo gukura n'uwo dukinisha muri filime zacu akaba arimo gukura bisobanuye iki rero bisobanuye ko na filime irimo irakura noneho wenda kuri hari icyo wari uvuze ngo hari icyo wigeze kuvuga kare uvuga uti wenda mu gihe leta yabiguhamagaye wowe paru cyangwa se abandi bantu bakaguhamagara bati dushaka abaproducer babashije nyamuneka ntuzanceho noneho niki wifuza kuba kuko uru ruganda yego ni uruganda rukomeye ariko rusaba byinshi narwo kandi ni uruganda nkeka ko rushobora kubrandinga uretse n'amakampani cyangwa n'ibindi bintu runaka rubrandinga n'igihugu ku rwego ruri hejuru cyane so ariko wenda ruracyafite intege nkeya niki wasaba nka leta uyu munsi muba bifitiye mu nshingano niki wasaba leta ko yafasha runo ruganda cyangwa se yagorora niba hari ikigorora niba hari icyo yarusayidira niki kintu wabwira leta uyu munsi nkaba bifite mu nshingano mbere na mbere ngenda yishimira kuko ira muri ibi bihe yagaragaje ko itwumva navuga ko urugero ino projet ejo si kera Imbuto Foundation irimo ibigo bitandukanye bigaragaza ko ari support nini kugeza uyu munota navuga ko niba bakora sen imwe ku munsi amafaranga agenda kuri sen imwe urabyumva bivuze ko
filime bazanayirebe filime iratambuka kuri televiziyo nyirango ebyiri ni filime nziza ubona ko ikoretse iri kuri bya byifuzo natwe dushaka biraterwa n'ikiniyo support ni nayo support natwe dukeneye bareke barebe akenshi ujya kubona ukabona inkunga zibonye abantu batarimo gukora ahubwo bakabafasha kuba bakora ariko ntibajya batekereza kugushyigikira barimo gukora ubwo ndabivugira nkanje ngiye kendeye ko bashyigikira kuko ngerageza kuzamura impano ngerageza hari nabajya bampamagara ngo wamfashe ugakinamo nabwiye noneho bigeze rwose filime mfite ya yuzuye yaturitse rwose hari ministeri bishinzwe noneho nayo muyigane muyibwiye kwirumva impano ni nyinshi ariko ubu noneho nanga mfite ubushobozi ntago nakora umuturanyi wonyine shobora gukora n'umuturanyi nka wagura ariko impamvu nta wagura niki ni ubushobozi mu by'ukuri ntago twiza tubivugaho ariko amafaranga dukoresha muri izi filimi impamvu zabona filimi itangira igaferinga nta yindi dukoresha amafaranga dukuye mu bindi kugira ngo filime yacu ikomeze umurongo umwe nge niba mfite miliyoni ebyiri cyangwa se mfite miliyoni imwe ndafata inzira njye mu mutara njye gushutinga sene nziza ngo abantu babone ko filime yanjye ari nziza ariko ayo mafaranga ntazi uburyo azaza YouTube nubwo iduhereza ntabwo iduhereza amafaranga y'inyungu iduhereza ni nko nakubwira gute se shaka akantu ukora urumva nta biterwa n'ukuntu filime yawe irebwa ntago range ya filime yacu ukuntu irebwa ari YouTube yaguhereza amafaranga yo gukenera umuryango wawe no kugira gute ahubwo ayo mbonye yose nyasubizamo muri ya proje kugira ngo nkore ibirenzeho kuko ndishyura production ndishyura abakinnyi ndishyura iki rero iyo ubonye support ibyo bintu nibwo ubona team nibwo nzagira assistant director nibwo nzagira aba sound operators aba videographer bangahe mba nkoresha nk'umu videographer umwe okay state zonyine mu Rwanda filime zikorwa mu Rwanda nuzijya ugasanga hari abakoresha kamera ebyiri uzamenye ko uwo muntu yagafashe kamera ebyiri z'iki imwe ikodesha ngahe ayo mafaranga twayakura he ni imwe reka none ngira ikibazo nkubaza uyu munsi yego hari ibyo twifuza kuri leta rimwe na rimwe tukanayisaba n'iki byose ariko dufite urugaga rwa sinema hano mu Rwanda mu minsi ishize nayo ndi kumwe na John Kwezi na Aroni ma John Kwezi niwe uhagarariye urugaga rwa sinema mu Rwanda Aroni akaba uhagarariye ihuriro ry'abanditsi so noneho uyu munsi dufite urugaga rwa sinema mu Rwanda ariko ese niba tururenga tukajya gusaba ministeri cyangwa abandi babishinzwe ubwo nta kibazo kirimo mu rugaga se urwo rugaga rurakora rufite ibintu rukora bigaragara ushobora gusanga izo proje zirimo kuba ubu ngubu ministeri kudufashamo ariwe bavugize si ngombwa ko baza kuri tele birashoboka cyane ngiye ntago mvuze ngo nta nubwo bizanambaho nta nubwo ndajya kuri ministeri nta n'ikintu kirangiye kuri ministeri ngiye mbashimira ko icya mbere nkora mu mutekano sibyo kandi baduha n'amahugurwa kenshi n'ejo bundi twari turi mu mahugurwa y'abahanzi wenda yo yari ay'ururimi ariko ururimi nirwo dukoresha mu mafilime muri iyi minsi ibintu by'inama urabizi ko bitageze gute ntiduheruka guhura bivuze ngo proje yiciyemo haba hari umuntu wayivuganiye ngiye mu by'ukuri kumva ko hari proje hari n'izanyuzemo nuko ngira ngo sinzi ikintu cyabaye ya filime imwe yabereye mu ntara mukeragati hari n'igihe iyo leta ishobora kuba yaduhaye ibyo dushaka ahubwo twebwe ubwacu tukanejwa kubishyira mu bikorwa urumva ibyo sinabigarukaho ariko nzi neza ko abahari kuko abantu benshi bica batuma uburari bayobyuburari ariko nuvuga ngo abaturi imbere baragenda leta yacu yadukoreye cyiza kandi nyishimira ni structure y'ubuyobozi ubundi mbere byitwaga ko nyine umuntu ngo ajya kuri ministeri kwivuganira ugasanga ibintu buri muntu bye buri umwe arakurura yishyira ariko ubu ngubu ko hari federasiyo na union ngenda bizi ko nagiye nitabira inama zabo zirahari zirakora
iyo ikintu kiza rero kishobora kuba cyatubaho ku buhanzi nuko ari watuvuganiye njyewe navuze ko nta n'ikintu kinshi cyo kuyivuga ahubwo ndayishimira kubera ko ubu ngubu uyu mwaka hari proje cyane reba nk'ubuhanzi ubuhanzi art izamuye aba talents menshi main actor wo muri ejo sekera numvise ko ariho yavuye bivuze ngo iyo icyo ni ikikorwa gikomeye kigiye gufasha uwo mu acteur mu actrice njyamo n'umukobwa urumva kandi muri yo mpano ye bateje imbere ndabizi neza ko nagutya bagize gutya ngo byagende uri murabyumva eh ashobora kuba ari mu bantu bahembwe neza muri mbere yanjye uri murabyumva kuko yakinye muri projet iri supported by the government ariko na kuri uyu munota ngiye mu byukuri ndashimira wenda iyo nza kuba ndi umuyobozi wa federation bafite byinshi navuga ariko nk'umwakteri ngiye ndashimira ndashimira cyane ibyo idufashamo ntabwo yabishobora ni byinshi ariko uko tugenda dutera imbere bizagenda bikemuka gahoro gahoro mbere yuko wenda ngusezerera tugasoza kana tubwira naho filime abantu bashobora kuyikura reka mbanze nkubaze hari ikibazo kimwe na abafana bari bambajije ibibazo byinshi cyane ariko hari icyo nshaka kubaza kirebana n'umuturanyi ibindi wenda byinshi byarebanaga na Manuel so hari wambajije ngo umumbarize iyo ari kumwe na muganga kandi yibuka aho Rufonsina ari abayumva abayiyumva ate nkuca inyuma Rufonsina cyangwa nkuri mukuri nk'umuntu ukunda muganga mba numva ndi mukuri bumva uri mukuri eh kubera ko nawe umbajije icyo kibazo umuntu gutesha umutwe ntago wamukunda kuruta umuntu guha amafaranga yego birumvikana eh yes Rufonsina nta kibazo twabana ariko ikibazo ntari bukunde ko tubana aratera hejo agira kavuye ntashaka ko ibintu biba stable yego rimwe si umuntu wagisha inama oya wicya keneye n'ukurya ikindi akeneye nuko bigenda ikindi nta kintu amarira murabizi neza ko nta kintu yamariye muri season 1 nta kintu ni waba wandika filme koko wowe wakwemera ko nta kintu wakomeza kutakumariza so ngewe numva nta mutima ungonga gusa mfite amaranga mutima yanjye numva mubabariye ndanamukunda mwabibonye mfite impano muhereza n'iki njya muhereza amafaranga mu minsi mikuru ntago mwanga ahubwo partnership ya yindi y'urukundo rwa nyarwo muganga we aranyorohereza kuko afite ibyo amfashije kandi afite gahunda icyo kintu twese tuba dukeneye mu rukundo iyi season ya kabiri igiye kutuganisha kuki niba atari ibanga utubwire bikeya mu byo abantu bagiye kubonamo ikibazo cyawe kirumvikana cyane nta bindi birenze igiye kutuganisha kuri ibibazo by'uruhurirwa bya Gatogo mwibuke neza Rufonsina yagarutse Kigali mwibuke neza Gatogo yatenda Arine mwibuke neza ko Gatogo agiye gushakana na muganga nawe ibyo bintu byibaza ibyo bintu bitatu ko bishoboka Rufonsina arahari indiri hariya ufite n'ugiye umugore ufite n'ugiye kugira umugore ibyo bintu uko ari bitatu ni skandale ni hatare ni skandale ibindi birahari story irahari ariko ibyo bintu nibyo bikomeye cyane muri filime iyi filime rero abantu uretse mbere yuko wenda utubwira ahantu aha abantu bayikura niki wewe wifuza ku banyarwanda ni support yabo kuko mu byukuri bagiye bankurikira nagiye mbivuga ahantu hatandukanye bahoze bansaba ngo ko filime yasohoka kabiri mu cyumweru nkababwira ngo uburyo irebwamo ntago iragera ku rwego rwo kuba nashobora guproducing ebyiri mu cyumweru si ibyo birumvikana nyine ubushobozi buriya gusohora kabiri mu cyumweru babivuze ngo ngiye kubahereza episode 8 mu kwezi kandi abantu bazazikina abantu bazazi bizasaba iminsi myinshi kugira ngo two iruti yo twakoragaho uko yarangiye rero yarangiye neza ntakekereza ko nta episode iri munsi y'ibihumbi 150 hafi hagati ya 150 na 300 abantu bareba filime average bivuze ngo ubu noneho shobora kuba na producinga zikomeje kurebwa gutyo na producinga n'izindi ubwo ngiye gusohora ebyiri buri cyumweru ni video 8 mu kwezi abawe
bantu noneho ikintu wowe wacyumva wese yajya mu nyungu ariko umuntu wese ukora filime yahita yumva imvune zirimo ariko ubuzira hari cyo kiza maze kuzitunganya asigaye baryoherwe izajya nyura kuri channel yange ya Clapton Kibonge kibisanzwe hari abavuga ngo tuzagabanya iminota kubera ngo kizanyura kuri zacu oya ni iminota isanzwe twana ngiyewe ntago njye mbeshya abanyarwanda kuvaho nahereye ubuhanzi ntago ikintu njye mvuga shobora kubeshya abanyarwanda kuko naba nibeshye naba nanihemukiye ikintu ngiye kubabwira nuko filimi zakomeza kureshya nkuko yareshyaga kuvuga ngo nta filime iri munsi y'iminota 20 ubwo ni iminota 40 mu cyumweru izajya inyura kuri channel yanjye ku munsi yasohotseho inanyure kuri zacu tv.com nubwo izajya ica kuri channel yawe ya Clapton Kibonge inanyure ica kuri zacu tv.com abafite abonoma nabo bayibone nubwo ngo ahantu hose rya filime nyarwanda uzajya uyibona naho uyibone ni iyo zacu tv.com abatayizi niyo niyo hantu hahurira amafilime y'amanyarwanda yose hafi ya yose kabisa arahari 80% ushobora kujyaho kareba rero ndumva mbavuye mideni bansabye kwisohoka kabiri ndabikoze bansabye ibintu bitandukanye by'igihe nta minota 10 ngisohora mu by'ukuri ngenda nubahereza ibyo mumbwira ibitekerezo byanyu ndetse n'inama muzakomeze mubingezeho ibizajya binshobokira nzajya mbibahereza icyo nshaka nuko muryoherwa kandi mugakomeza kubona ko filime nyarwanda zirimo kugira aho zigana niba taribanga iyi filime iyi season 2 ifite episode zingahe ifite episode zingana n'izi ya mbere ni episode 36 episode zingana n'izi ya mbere yes nuvuga ngo episode 36 episode 36 kandi uzajya ushyiraho episode 8 mu kwezi so nuvuga ngo n'amezi make kabirarangiye bugafata ya gatatu nyine ntabwo bitandukanye no kuvuga ngo nubundi acamo agapoze gatoya igakomereza ni nkaho nakayise episode ya 38 ariko kubera ko haba haciyemo pause tuyita indi season ariko nina nkeka ko ari n'ikintu kiza kugira ngo okay hari abantu hari umuntu ushaka gutangira season 2 hari abantu babarabonye season 1 hari n'udashaka kureba season 1 akavuga ati ngiye guhera kuri season 2 ni nabyiza ko wenda nk'abafana buriya hari igihango tuba dufitanye n'abafana tuba dufitanye n'aba viewer ariko nanone hari uburyo umenya ngo umufana wawe umwe wa ride or die umwe w'inkora mutima ni wa wundi uzacishamo umwanya ejo akagaruka so nukuvuga ngo ikindi ubukeneye ko abakinnyi bawe babanza bakava mu maso y'abantu gakeya kugira ngo baze kugarukana isura itandukanye muri season 2 kubera ko nkuko wabivuze hari impinduka zabayemo muri season 2 zitari muri season 1 bivuga ngo bikomerejeho za mpinduka ntago abantu babasha kuzibona kubera ko ya masura akibaca mu maso buri munsi ariko nkubi yo haciye akantu ka intervale nawe Rufonsi nari bugaruke yumvaga mukumbuye nani umuturanyi ari bugaruke nyine yumvaga kumbuye amakarakteri yose ari muri filime umuturanyi bivuga ngo nkeka ko ari ikintu kiza wakoze cyo gucishamo intervale kugira ngo n'abanyarwanda babanze nawe rega bafata akaruhuko burarega nabo ni marato baba bari gukora iyo ari kureba ni byiza bituma namwisuganya na team mukorana na production igukorera n'iki bibahereza umwanya nta maze ibyumweru bingahe ndi gutegura filime nta pressure kuvuga ngo kuwambe yo kuwambere ibintu nk'ibyo ndatuje n'ubukunde yagutse abona ko nta kibazo mfite mbese kuba mfite izi episode bagiye kureba abana nta kibazo mfite bivuze ngo akantu kose mfite umwanya kuba nagakosora mfite nibyo byiza kumpereza uwo mwanya ntago ari igihombo kuko gukora gutya bituma ntago hari ikindi kintu udakosora kubera pressure cyo guhora ubikora kuko mbere ntago najyaga nzikorera rimwe ngo nzishyireho ko njyewe uretse ubungubu maze kugira experience mbere nifuzaga ko buri episode gikosora
urumva iyo mbikorera rimwe amakosa natangiye episode ya mbere niyo bari kuba barageze niyo bari kuba bagifata ariko kuko nakoze episode ya mikuye ku 10 guhera ku 10 katangiye gusohora imwimwimwe byatumye filme improving. Kibonge reka rero ngushimire cyane ko witabiriye ubutumire bwanje nizera ko wenda n'ikindi gihe nazagukenera kugira ngo twongere tuganire ku bindi byinshi bigiye bitandukanye yaba ku zindi projo waba wenda uzatuzanira cyangwa se n'ibindi bintu byose ugenda ugaragaramo no mu yandi ma projo yose ugenda ugaragaramo meme no kuganira na Manuel nabyo nkeka ko byaba ari ibintu abafana bashaka kumva ubuzima bwa Manuel cyane buriya hari giye baba babona kuri screen babona uburyo mukina babona uburyo mwitwara ariko bakaba bashaka wenda kumenya ngo ese uyu uri inyuma y'ibi byose ubundi ni muntu ki wenda nizere ko rero n'undi munsi nazagutumira mu kiganiro cyangwa se nazagukenera gusa kugira ngo tuganire nyamuneka uzanyitabire ubwo ndindire kubona role yange ngo harya ngo nzabandi kugira gute uzaba uri umucuraguze reka tunyaruke rero dute twinjira mu makuru yo hanze y'u Rwanda ntabwo turi buhatinde kubera ko uyu munsi ndi bubabwire kuri Spider-Man nkuko mperutse kubabwira twari twavuze ko Spider-Man hagombaga kugaragaramo ba Spider-Man batatu bose uko bari bahari harimo Tobey Maguire harimo Tom Holland harimo nuvuga ngo abakinye Spider-Man bose ko ari batatu ariko nyuma Tom Holland aza kuvuga ko bitagishobotse avuga ko ndetse bitazakunda ko aba batatu bagaragaramo avuga ko ndetse batazanaza no kuri seti bivuga ngo ntabwo bazagaragaramo n'umunsi wari mwe muri Spider-Man ariko ibingibi nanone bitewe na event herukaho byagaragaye ko bishobora kuba ari urwenya rwa Mavo bitewe nuko Mavo yashakaga kwamamaza nta uramenya niba koko ari byo bazazamo cyangwa batazazamo gusa hasohotse poster eshatu zikurikiranye zifite amazina atandukanye ya Spider-Man nkuko twaherukaga kwibabwira ntabwo Spider-Man iri gukorwa ubu ngubu bari bakayishakira izina yitwaga Spider-Man gatatu gusa ariko bari batarayishakira izina riri officiel bivuga ngo twari twabwiye ko bazashaka irindi zina bayita kugira ngo mbere yuko isohoka nyuma rero yaho hasohotse habanje gusohoka iyitwa Homewrecker iyo ni izina Mavo yabanje gusohora yiyita ngo ni Spider-Man Homewrecker ariko nyuma yaho gatoya haza gusohoka irindi zina ryiswe ngo Spider-Man Phone Home nabyo biza gutera urujijo bitewe nuko Zendaya nawe yahise asohora indi afishe iriho noneho Spider-Man Home Slice bivuga ngo kugera uyu munsi hariho titre eshatu za Spider-Man tutazi ngo izi titre bazahitamo iyihe titre abandi bakavuga bati birashoboka ko impamvu bashyizeho Spider-Man eshatu cyangwa se impamvu bashyizeho posters eshatu cyangwa se amazina atatu yose ari ukubera ko n'ubundi n'aba Spider-Man bazaba ari batatu ariko batubeshyaga wenda bashakaga mu buryo bwo kwamamaza. Iyi Spider-Man rero tuzakomeza kuyigaruka wenda mu biganiro byacu by'ubutaha tubabwire aho amakuru ageze ikingenzi nuko ubu ngubu igeze kure ishutingwa ndetse bishobotse nta gihindutse yazaza uyu mwaka mu kwa 12. Twihuse cyane rega tuhite tujya kuri seri iri kuri NBC nayo yitwa Young Rock. Young Rock ni seri irimo iragaragaza ubuzima bwa The Rock bwose kuva akiri umwana ibyo yagiye anyuramo uburyo bagiye bamusereza kubera ko yabaga ari munini cyane ntago yabaye munini kuri ya angana yabaye munini agifite imyaka mike cyane ku buryo ku myaka 15 yarafite mustache cyangwa se ubwanwa bwo hejuru bwuzuye ku buryo aho yigaga muri muri secondaire bari bazi ko ngo ari umupolisi uri undercover so uyu mugabo rero filme yarangije gusohoka ubu ngubu irimo iraca ku mateleviziyo kuri NBC ivuga ubuzima bwe bwose kuva akiri mutoya uburyo yatangiye wrestling uburyo yakurikiranaga papa we nawe yari umu wrestler cyangwa se indwanyi yo muri ring kugera abaye The Rock tuzi nk'umukinnyi wa filime
ni filime ikunzwe cyane isekeje cyane iryoshye cyane irimo abacteurs batatu bose bazakina Deroke guhera akiri umwana ari muri high school no kugeza kuze iyi filime reka tubasigiremo trailer yayo naho amakuri ya sinema yo nakagaruka nari ndi kumwe na Clapton Kibonge ndetse nge wabagezaga iki kiganiro nitwa Paul nk'ibisanzwe mugira amahoro y'Imana. Understand me, you gotta understand where I came from. Dwayne Johnson for the 2032 U.S. presidential race. Are the people ready? They are not ready, but they need to see it. Let me just take you back to when I was 10 years old living in Hawaii. I was born into a wrestling family. Of course, your dad was wrestling superstar. The Soul Man, Rocky Johnson. To me, he was a superhero. We've got gladiators in the ring. I learned a lot of lessons very early on in life. At the same time, I was just a regular little boy. I'll have your finest tequila. No. I'll have a vodka martini. No. You have a full mustache and you're bigger than a dad. You look like an undercover cop. I'm 15. I'll put you over with the guys. What, by telling him I was going to be on a Wheaties box? Surprise! There's a little boy here. I'll sign your check. That's my boy. Nothing is more important than family. You know, when you grow up around wrestlers, sometimes you learn lessons in very interesting ways. It's all fake, anyways. What happened? I did not raise a special boy. Big dreams for us. My big dream is you. I have had one hell of a life. There's still so much that I have to share with the world. Oh, and I've got some pretty cool stories about Andre the Giant.